Ngiye kubagezaho indirimbo nshya z'abahanzi bagiye batandukanye. Uyu munsi wa none ngiye kubagezaho indirimbo nshya ya Vestine na Dorcas n'indirimbo nshya ya Yampano. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranye n'amakuru pero nk'uko bisanzwe hano kuri uyu muyoboro wanyu wa YouTube channels. Mbabwira ngo aba bakobwa Vestine na Dorcas bamaze guca ibintu, aho kuri YouTube channel yabo bagiye kuzuza miliyoni y'abantu babakurikirana, bakurikirana ibyo bakora buri munsi. Aha rero iyi ndirimbo iyo bari baherutse gusohora bwa mbere ni ibita Irashira, imaze amezi 6. Mu mezi 6 ikaba yari imaze kurebwa na miliyoni 11. Noneho Yampano nawe akaba yagize atya agasohora indirimbo yise Mugende murebe n'indirimbo nshya Vestine na Dorcas basohoye mu bise Usisite. Mbabwira ngo abantu mwese mugeze hano kuri uyu muyoboro n'izindi zose mukore subscribe, ndaza like, nzibagezaho. comment, ibyifuzo, ibitekerezo ni ingenzi. Nkomeza kugenda nshimira abantu mwese mwagiye mwandika muri comment, mugakora like, mukadushimira ku byo tubagezaho, ni iby'ingenzi cyane. Nk'uko bisanzwe ngenda mbagezaho ibintu bigiye bitandukanye nk'uko nabigarutseho muri videwo nabagejejeho mu mwanya washize kare, mbabwira amakuru ya Niyo Bosco, ukuntu bimwe mu byamamare cyangwa se muri bagenzi be ibyo bari kugenda bamuvugaho kubera ko yavuye mu cyiciro cya bamwe, akaba yazanye umugore, akaba yateye indi ntambwe. Bati urishuka, uriya mugore uzanye ni uko kurya amafaranga, uburyo asa ntabwo byumvikana, ntabwo yagukundiye umutima wawe cyangwa ubwiza, yagukundiye ubutunzi bwawe, amafaranga ufite. Abakobwa b'iyi minsi benshi niko baba bameze, kubana nabo ubana nabo bakubara. Ese nimbana n'uriya muntu nzungukira kuki? Kabone n'ubwo mu buriri byakwanga, nzabona amafaranga mbeho neza. Ariko mu gihe waba mu buriri umeze neza nta mafaranga, ibyo byose ntacyo bimaze, byose abakobwa bakwanga ugasigara wenyine. Umuhungu w'umukene ni uwa nyina, nta kintu aba amaze, aba ari uwa nyina. Umuhungu w'ikigoryi aba ari uwa nyina, nk'uko benshi bakunze kugenda babigarukaho babivuga. Cawu cawu, ndabakunda cyane, nawe ubutaha.